Turi kwiga dukoresheje uburyo bwa Google Meet, aho twiga turebana, aho waba uri hose, waba uri muri Asia, Europe, Africa, America, any part of the world. Mutwandikire kuri contact ziri kuri screen yanyu kuri WhatsApp, tuganire, turebe uburyo ushobora kuimprovinga, kuzamura Icyongereza cyawe utarinze kuva aho uri. Ariko munibuke ko dufite WhatsApp group. Dufite WhatsApp group aho abanyeshuri bahurira, bakaganira, bakungurana ibitekerezo, ari nako bapracticinga Icyongereza cyabo buri munsi, kuko iyo umuntu ahora practicinga bituma nyine atibagirwa, ukigira ku bandi. Ni platform yagenewe abanyeshuri kugira ngo bungurane ibitekerezo. It's a WhatsApp group. Niba ushaka no kujya muri iyo group ya WhatsApp, unyandikire, hanyuma turebe uburyo twagushyira muri iyo group. Muze kureba comment ya mbere kuri ino video, iraza kuba ari izo nimero za WhatsApp. Anyways, without further ado, let's go, let's get started.